duheruka bushumba asabwa gutanga moto ye yarabikoze se hagati abarezi n'abanyeshuri banyarurembo bakereye kwiziza umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umunyafurika n'urunana ko ninje mwese mu gacece kabigenza bite twiteguye icyo bugiye kutubwira headmaster kuko mudasanzwe muduhamagara mu nama mbere yo guhura n'abanyeshuri none se nta mukoro nabahaye mukoro nanjye ntawo nibuka kanyabo nge nawe ibukaga kandi naranawukoze muyobo abandi mwese mwari bagiye niyo mpamvu ntacyo muvuga mwari bagiye nge okay wakoze cyane Budesia iyo udakora ubushakashatsi ntiwari kubona icyo tubwira abanyeshuri mu kanya kuri asambulamo ngaho tugezeho ibyo washoboye kugeraho rero mu bushakashatsi wakoze nasomye inkomoko y'umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umunyafurika uko abana bisoweto muri Afurika y'epfo bishwe baharanira kuvuga ururimi rwabo kavukire si ngombwa ko ujya mu mateka bude icyo dukeneye ni ukumenya ngo ni iki kizibandwaho muri uyu mwaka mu kwizihiza uwo munsi nyine insanganyamatsiko nabonye rero yo ku rwego mpuzamahanga iri mu Cyongereza gusa ngenekereje nuko ivuga ibirebana n'uburenganzira bw'umwana mu kwegerezwa ikoranabuhanga koko ngo siyo yadufashe iki hano iwacu Nyarurembo yatubwirwa kubera icyo mwibuke ko hano turi ari Nyarurembo kanyabu aho abantu benshi nta bikoresho by'ikoranabuhanga bafite mu ngo zabo none se bazaryegereza abana babo nabo ubwabo nta access barifiteho koko iyo nsanganyamatsiko iratureba cyane ticareya nk'uko mubizi ikoranabuhanga ririhuta cyane kandi uko ryihuta riranihutana amakuru meza n'atari meza ni byiza rero kubimenyesha ababyeyi hakiri kare nanjye nuko mbyumva rwose kuko nubwo yavuga ko Inyarurembo turi inyuma ugiye kureba abaturage bina umuryango udatunze telefone utunze radio kandi nabyo ni ibikoresho by'ikoranabuhanga niyo mpamvu rero abantu bose bagomba kumenya ibirebana n'uburenganzira bw'umwana ku ikoranabuhanga kugira ngo babwubahirize ibyo ni byo rwose yego muyobo abana bakanamenya ko ikoranabuhanga rihari kandi ribafasha kumenya amakuru atandukanye harimo arebana n'imyigire yabo uburenganzira bwabo n'ubwisanzure bwabo bakanamenya ko ikoranabuhanga rishobora gukoreshwa nabi rikabayobya none se kwijimije kandi nanzi kugiye kuyurira tukagenda gushoka uragira ngo uriya mugabo yisubireho baretse ko bishyuhamo Stefa baretse uti kibushoka baretse mubwire ko wisubiyeho wa mugabo we sinisubiyeho gahunda iracyari yayindi none se ariko ndashaka kubanza kubibwira Kamanzi ngo ndi gushoka Kamanzi umugore wawe ariko rwose nimwe mwiteza abagore mubaho uburenganzira bwo kubagenzura mwigize ingutiya zabo Stefa garukira aho ngaho ntuntukire ko numvikana n'umugore wanjye tukumvikana nka nabimwubahira ahubwo ugiye kugira ngo wa mugabo ategereza akatubura bikamurakaza genda ntegereze ko Kankwanzi aza mbimubwire namusaba uburenganzira bwo kuyitanga ubwo Kankwanzi niwe uri buguha uburenganzira bwo gutanga moto yawe koko mwaramutse neza abana namwe rubyiruko munyihanganire twabatindije kuri asamburoma byatewe n'uko nge n'abari mu banyu twabanje mu nama murashaka kumenya iki iyo nama yabateganyirizaga umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umunyafurika kandi namwe muri abana b'abanyafurika uyu mwaka rero turibanda ku burenganzira bw'abana mu byerekeye ikoranabuhanga abana bakeneye ikoranabuhanga mu buzima bwabo kugira ngo ribafashe mu iterambere ariko nanone bakeneye kurindwa ikoranabuhanga rikozwe nabi kuko hari abarikoresha nabi bagamije guhohotera abana birashoboka ko ubu twese tutarabona ubushobozi bwo gutunga ibikoresho by'ikoranabuhanga cyangwa nyine ngo tugire internet uko tubyifuza ariko igihe kizagera buri wese aba afite telefone cyangwa afite computer bifite internet ku buryo umwana ashobora kuyifashisha mu myigire ye nk'ubu mwarimu agafasha abana muri gahunda nzamura bushobozi bitabaye ngombwa ko baza hano ku ishuri muranyumva yewe nagutegereje ngo mugezeho amakuru nyine arebana na rya soko nasabye ryo kubaka imisarani y'isoko rya Nyarurembo
Tambwira ko bakwimisa ko bushobwa. Oya nabwo barinyinye. Ariko nyine hari icyo binsaba rwose kwigomwa ngo mbone iryo soko. Ngo ni iryo soko? Eh. Aho mbwira ndakumva. Nyine. Hari umugabo nyine ufite ubushobozi bwo kumesha iryo soko hariya nyine. Kunza hariya ku murenge. Akandi ashobora no kuba yanarinyimisha rega. Yego. Yambwiye ko akeneye akantu nyine kugira ngo ndibone. Eh. Kandi urabizi ko nta mafaranga dufite muri iyi minsi. None rero. Twumvikanye kuba muhaye iriya moto yanjye ariko uretse se bumve nkabanyimuhaye nyine nkabona iryo soko hanyuma nabona amafaranga ya mbere nkamuhaye amafaranga yanshyire nyine akabona nawe kunsubiza moto yanjye uvuze ngo ikibushoko ngo gutanga moto niba numvise neza oya soko yitanga ye ngo ayitware burungu nuko batuyimuhaye akazahita dusubiza nyine twamuhaye amafaranga none zibwo kucecetse ukaba uhise uhaguruka utabanje kunyumva neza akanywa umva bushobo nyicayeho iyi moto ntabwo ishobora gusohoka muri ubu bugo mu mafuti nayo ntibibaho ariko se koko nk'ubwo koko uratinyuka ukanyita umunyamafuti umuntu w'umugabo uri mutekerereza urugo uranyita umunyamafuti koko niko se bushobo ndakumva uhindutse utaka kanya si ubu bwawe wambwiraga ko ruswa ari icyaha gihanwa n'amategeko rwose ndabizi kanywa ariko kariya kazi nako ndagakeneye nawe urabizi ko akazi kabuze sinagira amahirwe rero yo kubona umuntu rwose umfasha hanyuma ngo nirangareho ubwo rero ushaka uko wumvikana nawe mu bundi buryo kuko iyo moto ntiri busohoke muri uru rugo niko mvuze ngo kikanywa yahagurukiye ahubwo ngende ahubwo gira vuba ahubwo uhaguruka ngende icyo nashakaga ni ukuguha amakuru rwose ndayaguhaye ukayivana ahangaha mama bure nyine ndekura ariko ariko se wumva wongeye ndekura wumva ko sindi buyihaguruke koko se buryo urakibereye wawe busho uzi umwanya maze ngutegereje ngo ntegereje uravuga iki sahubwo ku isosi rwose inshishi ziyiguyemo kuki kamanzi yabyanze ntako ntagize dore turi moto singiri yayicaye hose ngo ntayivaho ngo ntaho ajya rwose kankwa Niki ari utuburikira kagishyushye koko kirimo akayabo k'amafaranga kubera wowe koko uyobewe ko umuntu cyane afite itungo rikamugoboka ikindi kandi iyo moto ntaho ibigiye nuko tuyimuhaye twamara kubona isoko nyine tukamwishyura akayidusubiza yego ye nakumvise ni wowe unshukira umugabo gitefa wagiye suka muhiyawe nta mitungo ugira nta soni urashuka bushombe ngo aguhe moto ye ariko se kankwanzi mugore mwiza rwose uburagira ngo tugusobanurire rwose gute kuko ibyo bintu urabyumva bigenze bite kuko iyo moto ntishobora kujyanwa muri izo gahunda zanyu zo gutanga ruswa ariko se iyo ni ruswa tekereza uwo mugabo yabateze umutego wo gufatirwa mu cyaha cyo gutanga ruswa hanyuma ikimenyetso kikaba moto yacu murumva se mutafungwa mwembi mwabagabo Humura mukobwa jana na uzigera kuruta nubwo bakwanga urango kabikizuba zuba iri bagiza ryanje Ubivuze kuri Pasikari bafite ubasha ariko ntibafite ubugingo bafite amafa ariko ntibafite umutima buzima Rukore kwebana Ese mukobwa jana uyu mugabo Ni umugabo waje mureba ubwitegereze yitwa Pasikari araferekeje ntacyo mukobwa jana yanshaka ngo nyimwibe yifite yanze byo kumuherekeza hani wawe ntuye nyine ndamuherekeje mukobwa jana mubwira akakureka umutsema mugore mwiza iyo yandirimbo tuje turirimba ni wowe twayihimbiye kubera ubugome bwawe nta wundi ngo ubugome Jeza yari umugabo wanjye ngo tukubwire ko nubwo turi abashyere tudahanwe namwe mufite ibiryo byuzuye igodo ariko nta bitiba bizima bugira ngwiki ntituzicwa n'inzara kubera ko watwibyeshesha kibodo di urabyumva neza dufite amaboko turakora tugazagura ayo tunywera urukumva Niba wari uzi kuzayitwiba tugahita dupfa uravuga we rwose ntacyo tuzaba niko mwakwitahiye mukajya kuryama ko mwasinzi mukareka kugenda mwanduranya mu ngo z'abantu abo nta rundi rugo twagiyemo twaje hani wawe tuhazi ngo tukubwiza akaminura muhini rumva akaminura muhini ndatinya yo kubisubiramo
Ubu ndawicaye hariya ku kigo nderabuzima bibiro ukagira ngo wageze mu ijuru rero iriya futwiba se niyo so yaguze niyoko riyogoseye cyangwa n'inyoko bukwe mumbarize mukobwaja mumbarize rwose uzi ko yayinyimye ndiva amakarito agerekeranye nkumva umujinyanyishe pasika niko maja ni ishyari gusa ry'uko umugore wanjye akurusha ubwiza niry'uko atwiteho utakibyara kandi ufite umwana umwe nk'uwe ngwe niry'iki mu by'ukuri mumvire mu rugo pasika we n'umugore wawe mutaye mujye gusindira iwanyu nta soni murabona igihe mwavugiye nkabihorera reka tukubwire tukumarire turakubwira wumve neza turakubwira buke nababwiye ngo mumvire mu rugo amagambo aterekeranye mwavuze arahagije aho tugiye maze turebe wasuzuguye so ugira ngo ndoroshye rero ubonye imifu warangiza ukagerekaho amagambo yo kunyura ngo ngira umwanda wagira umwanda niko wabwiwe n'iki ubundi ko umwanda njye atari wo mukundira si umugore wanjye umva mbare gatatu mbona murenga hariya cyangwa mpamagara abashinzwe umutekano rimwe bakwabwaje mfashe telefone ngwino tugere ndekura pasika ndagakura umunyabwoba firi yego ye ziko nyiza kuri butike ngasanga hakinze nkagira ngo batashye nari ngiye kurangura indagara zari zashiranye amagina vanye wanje rwose na yarashira niko kujya kurangura rero niko se busho ndakumva uti waruje kundeba kuri butike naje kureba ko tuvuga ni kugakara kawanyemereye nuko busho nari nkigutegereje ngo ufashe kumenyekanisha ubucuruzi bwanjye bw'ibikomoka ku matungo. Mfite umwanya rwose nabikora neza. Ehe, ndashaka ko nkorera itangazo neza, mbese nk'umuntu w'umuhanzi pe. None se Firi, itangazo uraryanditse ze? Ehe, naryo nanditse. Ariko icyo ushaka nuko rwose uzenguruka Nyarurembo ubabwira ko nabazaniye ibikomoka ku matungo. Uretse gato. Ehe, reka nshaka icyo nandikaho Firi. Ariko reka ndandikara no muri telefone yanjye. Ariko buryo uri injiniya koko. Ndi wenyine. Ok. Ni ukuvuga uti hano twabaza ni ibiribwa bikomoka ku matungo, indagara, amafi, isambaza, amagi n'inyama z'inkoko kandi ku giciro cyiza. Urimo guseka se? Ndakumva. Uri inyama z'inkoko? Inyama rwose. Buryo uratara. Niko. Uzabona bazigura se ko zihindara? Icyo nshaka ni ukwegereza abatuye Nyarurembo ibikomoka ku matungo kandi buri wese mu bushobozi bwe agashobora kubihaha. Inyama z'inkoko nzajya nzicuruza mu bipande bito bito ku buryo uwo ari we wese zashobora kurya inyama y'inkoko. Ok, uzi ko byashoboka koko. Mu itangazo rero ugomba kongeramo ko ibiribwa bikomoka ku matungo bifite intungamubiri zihariye utasanga mu bindi biribwa. Kandi ko ari byiza ku buzima bw'abana n'abagore batwite. Urumva nabyumvise. Ari kumenya ufite ibibazo busho. Ko mbona usuhuza umutima. Ndeka Firi. Ubu rwose ryasoko nakubwiraga tugiye kunshika kubera kankwanze rwose wanze ko ntanga moto yanjye. Wageze ubwo ushaka gutanga moto busho? Umva. Nari namaze kumvikana na wa mugabo kuyimuha ubundi soko rikabiryanjye. None kankwanze yabyanze neza neza. Firi. Ndakumva. Uwambabariye rwose wowe ukabyara ukanguriza ya mafaranga ko nzakungukira rwose ariko ririya soko ntirinshike. Naraguhakaniye busho. Sinshobora kuyaguha rwose. Ariko ubundi uwo mugabo udatinya kwa karuswa ntuwahera. Ubundi ashinzwe iki hariya ku murenge? Ibibazo bya Filipo bigamije iki? Hari indi nama y'abagiye kungura busho mbese? Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi Activity na Aurora Wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyujijwe mu Ishema Program mukayikurikira kuri Radio Disc wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukigezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio Dis. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.